aho bafungiye kuri yari yakizitiro iri mugabo cyara abaturage bagiye kuzana n'indoro hano kugira ishuri uyu mugabo umwe mu bagabo bakoze amabara koko ariko mana cyane ntabwo byoroshye reportage y'inzu Kazungu Denis wagejwe mu rukiko rw'ibanze rwa Kagarama ahagana ku isa 3 n'igice za mu gitondo akigiye imbere y'umucamanza yamanitse ukuboko asaba ku rubanza rwe rwabera mu muhezo atanga impamvu z'uko ibyaha yakoze ibikomeye kandi hari ibintu bikomeye ashaka kuvuga no kubijyanye n'amabanga y'uburyo yicaga aba bantu 14 yiyemerera ngo kuko ayo mabanga aramutse agiye hanze mu itangazamakuru bagenzi be bayashobora kuyakoresha kuko hari ibyaha nakoze bikomeye ndimo mvuge nashaka kubijya kuri itangazamakuru cyangwa se kuyobora inzira bamwe bagenzi banjye uburyo kubikoramo niho nakwifuza ko nabana mu muhezo iki cyifuzo cyatewe utwatsi n'ubushinjacyaha butangaza ko bwifuza ko uru rubanza rwabera mu ruhame biza kwemezwa n'umucamanza nyuma yo gusomwa kw'imyirondoro ye ndetse no gusomerwa ibyaha bigera ku 10 akurikiranyweho ubushinjacyaha bwasobanuye bimwe mu byo Kazungu yemereye mu bugenzacyaha butangaza ko kuba Kazungu hari abatanga buhamya yabangamira ndetse no kuba umwirondoro we ugishidikanywaho butangaza ko icyifuzo cyabwo ari uko yafungwa iminsi 30 mu gihe hagikorwa iperereza yemera ko iyo 212 ari y'abantu yishe ubwe kandi ko mbere y'uko acukura uwo mwobo ngo atangire naho kujya bashyiramo hari abandi babiri yari yarabanje kwica abo babiri imibiri yabo ntiraboneka bikaba bigikorwaho iperereza kuko bavuga ko yasibanganyije ibimenyetso Kazungu yemera ko ari wacukuye icyo cyobo agamije kujya bashyiramo kuko ari igikorwa yari yarateguye abona ko azica abantu benshi asobanura mu mvugo ye uburyo agiye abica akabica abatunguye ko yabaga bagejeje mu rugo ababeshya ko mu buryo butandukanye yabageza mu rugo akabica uburyo bubatunguye ku buryo batabasha kwidefanda kwirwanaho mu bo Kazungu yemera ko yishe hari amazina avuga ko yibuka kuko avuga ko bose atabibuka ariko mu bo yibuka avuga ko harimo uwitwa Eric Turatsinze akavuga ko amwibuka kuko yamusigaraniye ibyangombwa akajya umwirondoro we awitirira avuga ko yishe uwitwa Eliane Mbabazi n'uwitwa Clementine n'undi witwa Françoise abo ni bo avuga ko yibuka avuga ko icyo gihe yasobanuraga ko uko azagenda yibuka ariko azagenda atanga amakuru y'umwirondoro we yabonyeshe kandi kusibye nibyo Kazungu hari inzugi ze z'inzu yari yaragiye akuramo tukaba rero twasabaga yuko kuri ibyo byose kugira ngo tubashe kunoza iperereza dosiye noneho tuyirekere kimwe murakoze abajijwe nibi byaregwa byemera Kazungu atajijinganije yavuze ko byose ari byo ntacyahakana avuga ko impamvu yamuteye kwica abantu 14 byatewe nuko yandujwe sida byagambiriwe umuhungu yishe we yashakaga ko ibyangombwa bye yazajya bigenderaho abajijwe ku gifungo cy'iminsi 30 asabiwe n'ubushinjacyaha yagize ati nyakuba mucamanza umupira nizamura bifite rero abari wo ucunga neza uwo mupira utaguca mu maboko Kazungu umvise ibyawe kekwaho impamvu zikomeye inshinjacyaha gusagara gufunga by'agateganyo nicyo bivuga ntacyo mbinza ibyo ubushinjacyaha buvuze byose niko bimeze nibyo akubwira impamvu yatumye ubikora ni uko ubona bikoreye nanjye babanje kunyanduza sida kandi ku bushake bwabo bagusabiye gufungwa by'agateganyo iminsi 30 urabivugaho
urumva ibyo hanakoze ntago ari cyaha kiraho ngaho cyoroheje gutyo cyo gukina nacyo cyo bashyira mu kibuga ugakina nacyo umupira ubwo mwebwe nka perezidenti w'urukiko izamuni ryanyu ryo gufata umupira neza cyangwa se ukabaca amaboko ntacyo ndenzaho yego icyemezo kirebana n'ifunga n'ifunga by'agateganyo bya kazungu denis kizasomwa tariki 26 z'ukwacyenda 2023 saa cyenda umubyeyi wa Turatsinze Eric umusore w'imyaka 23 y'amavuko warerwaga na nyirarume akaba ariwe musore rukumbi muri 14 bishwe na kazungu kuko abandi bari igitsina gore yari yaje ku rukiko atungurwa no kubona kazungu amaso ku maso ananirwa kubyakira uzamubaza umwana wanjye reka wanjye uzamumubaze mwana we uzamumubaze maraso yazayabazwe azamujye kugahanga iteka ryose ayiwe manda we ndapfuye imundekure ndabinginze mu iperereza ry'ibanze byagaragaye ko hari abantu bamwe kazungu yagiye yica ariko yabanje kubakoresha inyandiko zivuga ko bamuhaye ibikoresho batunze ndetse n'imitungo irimo amasambu iyo ibi byagaragaraga yarabicaga ubundi akabajugunya mu mwobo yari yaracukuye mu gikoni ibi byaha kazungu akurikiranyweho aramutse abihamijwe n'urukiko akaba yahanishwa igifungo cya burundu Na abaturage batuye mu burasirazuba bw'u Rwanda ho mu karere ka Kirehe mu murenge wa Gatore bavuga ko badasobanukiwe n'ubwizigame bwo muri ejo heza nk'uko abatwaganire babidutangarije muri 15 baravuze ngo bazajya badukata ejo heza yeho nagiye no kwireba kuntuza ku ifishi bareberaho bambwira ko ntariho kandi bakankatanya birwa amafaranga yanjye bankata hajya byarancanze ntago nzahaje kandi nibane yame ubundi igihembo n'amafaranga 15,000 bashobora kuba badukata nk'amafaranga yenda nk'igihumbi na 500 ngereranyije ukata amafaranga ariko ayo mafaranga ntitumenye ibyo ari byo ntitumenye ngo ntibatubwira ngo ese ngo aya mafaranga ngo azagenda atya kandi ubundi nkumva ngo VUP ntabwo igomba gukatwa amafaranga abakecuru nkatwe ubwo rero bakadukata amafaranga ntibaduhemba yose bakomeza bagaragaza yuko aya mafaranga bakatwa ku itegeko n'ubuyobozi none byabaye ingufu ntabwo byabaye ingufu mbega bavuze ko buri muntu wese ukora muri VUP agomba kujyamo bamwe barabihakana abandi baravuga bati ntibishoboka wumva atabishoboye azave mu kazi ubu ni uko twakoraga none turavuga ngo muturwanyeho nk'ubuyobozi mwadufasha tukabona amafaranga yacu amafaranga y'ejo heza baradukata ariko ntago tuzi ngo na y'ejo heza ngo baduhe urutonde rwayo bati wenda baduhe n'udupapuro tutwereka yuko twatanze impuze y'ejo heza ni mugiye kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twavuganye n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Gatore ariwe Hakizamungu avuga yuko bakagombye kujya begera abayobozi bakabarebera ubwizigame bamaze kuba bageramo dukata ejo heza ntiturimenya iyo niryo somo rya mbere tubanza iyo agiye muri porogaramu kandi tukabikomezanya tumwereka tumusobanurira ejo heza amafaranga y'ubwizigame aba yakozeho kwiyemeza n'umusanzu bamuzigamira ukwiyemeza ko yakoze na bagenzi be hanyuma bamwe baba badafite udutelefone ngo babone za SMS ubutumwa bugufi bubereka ubwizigame bwabo igihe bateranye tukabasaba yuko agukana gato cyangwa n'akandi yegera abayobozi guhera ku kagari kuza ku murenge cyangwa yemwe no ku muyobozi w'umudugudu
ashobora kumufasha noneho bakamurebera imisanzu igeze mu bwizigamire. Gusa nubwo uyu munyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Gatore avuze yuko aba baturage bakagombye kujya begera inzego z'ibanze zikabarebera ubwizigamire bamaze kuba bageramo, aba baturage bagaragaza yuko hari bamwe mu buyobozi n'ubundi b'inzego z'ibanze nabo badasobanukiwe iyi gahunda y'ejo heza. Ukaba wakibaza amaherezo y'iki kibazo kugira ngo umuturage azashobore gusobanukirwa aho aya mafaranga y'ubwizigamire ashobora kuba yajya bikakuyobera. Remi Ngabonziza, BTN TV mu Burasirazuba bw'u Rwanda, mu karere ka Kirehe, mu murenge wa Gatore.